barababwiye ngo bagiye kubazana ubwo bavuga ngo iwacu niho hari sekirite ngo ntibashobora kubarinda neza ngo kandi ngo hari niho hari ivyeru kuko twari dufite ikigo kamwe mu kiza noneho twari dufite amashambo arimo ibintu byose ukabona bavuga neza cyane n'abasenyeri bagaseka ubona bafite sekirite mbese bizeye gufatwa neza muri sekirite nta kibazo bari bafite rwose Musinga we yambwiye twaraganiriye rwose ambwira ati ntabwo nari nzi ko tuzarokoka noneho ubwo bitwishura aho ngaho muri ya premidi ababikira nibo bajya guteka bajya gukora isuku n'iki byose mbega wabonaga ko hari ababikira bawubashye nk'uko basanzwe bubashywe kubona abasenyeri bangahe n'abafere generali b'umuryango n'abandi bakomeye kubabikira ni nk'igitangaza ahubwo ariko ikigo hakaba harimo abasirikare benshi bajagata ubwana bw'ubusirikare bwinshi bwajagataga noneho ubwo tugumye aho ngaho noneho nimugoroba ubwo ntuza uwo musirikare uwo ngo witwa wilisoni uko ishaka ahamagara uriya mufureri baritazari nakubwiye wa burundi ati nshakira ya gurupe yose yavuye mu ruhango ndashaka ko dukorana inama Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bari tugeze aho b'abasirikare ba FPR bagarukiye mbese byabaye uwo munsi cyangwa ni bukeye byabaye uwo munsi nijoro saa moya z'ijoro bariya bihaye imana bari baje babahaye ibyumba urumva na kure ntabwo nakubwiye ko senyuva ari amuhaye icyumba cyanjye nimero kane noneho uriya wilisoni uko ishaka abwira abatazari ati ba bantu twakuye mu ruhango mubaduhamagarire baze muri refekitwari dukorane inama icyo gihe cyose se uriya uko ishaka yari ahari cyangwa bari babanje gusubira igitaramo kuba babazana mbese barahagumye nabo ngo bagendaga banyuranamo bari benshi ariko yarongeye agaruka nimugoroba ariko uwo munsi yakunze kuhaba ariko nta mujinya babona nabona ari abantu basanzwe bazima baseka cyane ntabwo wigeze uvugana nabo bariya basirikare kuva baza bazanye abo basenyeri barabaramukije kuko nizeye ko baje mwavuze muti noneho ntacyo tukibaye njye naganiriye igihe kinini naganiriye na Singa ko twari tunaziranye na Singa yumva twaraganiriye kuko twari twarakoze kuri radiyo umugabo wanjye yari umunyamakuru yabaye umunyamakuru bari baziranye cyane noneho nsengiyumva yari atuzi uri yashizeke ukabona se we afite kereta disipuri wabonaga afite confiance cyangwa yari afite ubwoba oya yari afite ubwoba kamena yari afite ubwoba vrema ibyo babakoreye se mu ruhango ntacyo yabikubwiyeho oya nta na gitoya dakora kuko nta nubwo yanavugaga waramubazaga ikintu akagusubiza ariko ntabwo yavugaga nk'abo basinga abatutsi ntibabonaga ko bumvaga ko nta kibazo bafite
kuba tangiye kugira tot sécurité ariko nta nsengiyumva vraiment nta wabonaga konje cyane hanyuma se abo basirikare ko numva ubavuga amazina nk'uwo nguwo izina ryo warimenye ute warimenye nyuma plutard cyangwa icyo gihe uwo munsi baraje bari presente no ntabwo bajyaga yiteza taremenye nyuma naremenye muri aya madosiye yakozwe kuko no muri declaration natanze arusha naramudekivuga kuko yari afite ibintu afite imyotso bya bintu by'imyotso by'ikibungo amudekivaga ntabwo bajyaga bavuga amazina yabo bavuga gukwasa navuga gukwasa ni igrave ntabwo zagaragaraga icyo gihe kuko amagarari ya FPR ntabwo yari ateye nk'ay'abasirikare b'u Rwanda oya ntabwo washobora kumenya igrade ye nyuma nibwo twagiye turi twiransenya nkakorana na rusha cyagiye nibwo twatangiye kumenya abantu exacte abana batoya nibo twamenyaga amazina yabo okay abasirikare batoye bato cyane ye bati babwira noneho baritazari furera bati sohora abantu twavanye mu ruhango dukorana akanama mwebwe ntibabavuga nabo barapfureshije baravuga bati turashaka gukora inama n'abantu bavuye mu ruhango hanyuma rero abo bantu bose bavuye mu ruhango tugaruke ku kibazo cyari gikomeye muri icyo gihe cy'amoko bari nka bangahe abatutsi uko waje kubimenya nyuma bari bande abahutu bari bande muri iyo gurupe yavuye mu ruhango uko nge nabimenye abatutsi bari bari no abahutu bari bari ya basenyeri nsengiyumva na nuriya w'ibyumba na nitwa Kayibanda ariko abandi benshi barabatutsi umuntu wabonye ya lisite yabo dututse yabamenya noneho wenda nkaba nakura egisambure z'abatutsi nibukamo yego Gasabwa yari umututsi ndamuzi Ninga yari umututsi Muriko yari umututsi Edwe Rwabirinda yari Vikeri ubwo nabo nibo nibuka n'abafurera bayenda abandi bandi n'abandi bafureri baguyemo okay insinga abo nibo nshobora kwibuka ni ukuvuga ko mu by'ukuri umuntu abitekereje neza usanga abo basirikare babazanye iby'ubwoko bw'abo bantu ntacyo byari bibabwiye babafashe gusa nk'abantu baburakiriza icyo iby'ubwoko ntacyo byababwiye kuko abapfuye benshi ni abatutsi ni ukuvuga ko bishe abayobozi ba kiriziya mu by'ukuri nibo bashaka kwica bashakaga abayobozi ba kiriziya n'agahamanya haba bari kumwica bref ati nibaze tubakoresha inama iyo nama ikabera he rero muri iryo joro mu masaha moya z'ijoro dore ko muri ayo masaha iwacu mu Rwanda haba hari umwijima ukagira ngo ni minwi iyo nama yari muri refectoire noneho refectoire yari rectangle ameza agiye akurikiranye ariko hari n'imifite imiryango ibiri isohoka yose yari ikinguye isohoka ku ruhande rumwe cyangwa iteganye iteganye umuryango umwe uri hakurya n'undi uri hakurya yawo mbese ku rundi ruhande oya du meme côté ni du meme côté d'accord inyuma hagana muri cuisine inyuma hagana muri cuisine okay noneho ubwo aho ku meza hari abakobwa baserivaga babashyize kuri table imwe cyangwa bari disperse bisanzwe nk'uko abantu bahurira muri refectoire n'ubundi no hari bakuretwa zari za banini urabona nk'uko abantu bagiye gukora inama okay abantu bicaye barebana barabegeranya mbese
abantu begeranye nange narerekeye kuri iyo ba nawe wagiye muri iyo nama nange nagiyemo numvise ijambo ritangira gusya noneho nyine iryo jambo yababwiye iki mu by'ukuri yasobanuye ate impamvu z'iyo nama kuko ubwo twari twicaye abakobwa ba seriva ngo arokite noneho ubwo Gasabwoya akikiye umwana nanjye ndi iruhande rwe ego umwana arimo asimbuka bya bindi yikorera siporo noneho arimo yurira Gasabwoya noneho amwicaraho umwana mukuru umukuru na gahunda ko yari yari umuhungu yari umuhungu abandi nabona abandi hari ariko wari ufite abana batatu bari igitsina kibose umutoya wari ufite katra nari mufite mu mugongo noneho nanjye noneho njye nsaba ndamukikira akaba umuhungu akaba umukobwa bombi abo twari kumwe muri iyo nama bari abahungu wa katra ari we turi hano turi kumwe hano nari mfite mu ntoki noneho wawita yicaye kuri Gasabwoya dukurikiranye noneho Rafiye yari kumwe n'abakobwa baserivaga muri refekitwari ni ukuvuga noneho ko iyo nama ntabwo yakorewe abari bavuye mu Ruhango gusa nabari bavuye mu Ruhango we ndongo nabari bavuye mu Ruhango gusa ariko noneho nge nagiye ngiye kureba umwana yari akubagana noneho ndicara ndimo niganyana nabo ngabo basinga kuko ntabwo bigeze batoranya gusa baravuze ngo nibanze bababwire ariko nta kintu kibanga cyari kirimo noneho ukumva ko ari ibintu bisanzwe noneho nicara iruhande rwa Gasabwoya noneho umwana nawe amwicara iruhande noneho uwo nari mfite hari icyo nari nsimbutse noneho wa wundi wa musirikare wo ngowe imyotso ijambo nibuka yaravuze ati igihugu twagifashe ati none tugomba kwigira hamwe ukuntu tugomba gukorana ubwo abandi basirikare bari hamwe nawe bari hehe muri icyo gihe bari hanze nta winjiranye nawe yinjiye wenyine noneho n'inyuma y'idirishya urabona ni ya madirishya arangaye y'ibiti adafite giriyaje afite ibirahuri gusa nawe yari afunguye hari n'abandi bafite imbunda inyuma y'amadirishya elegitirisite yarakoraga mwari mufite rimyeri nta kibazo ntabwo elegitirisite yakoraga ni amatara bari bacanye amatara aya ngaya asanzwe ya peteroli noneho ubwo avuga iryo jambo ati tugomba kwiga ukuntu tugiye kujya gukorana igihugu twagifashe noneho umwana muto nari mfite atangira gusa n'urira ndavuga ntireka nimujyane kuryama noneho mba gusema ngo mujyane kuryama ashaka kujyana n'umukuru Gasabwoya yarambwiye ati ariko ati reka uyu mwana akomezanye ati ariko nkomeze nikikirira umwana ati uramushaka hiya noneho ngisohoka nkigera ku muryango umwana w'umusirikare witwa Jean Pierre uwo nguwo twari tumuzi kuko nk'abasirikare bato bo bavugaga amazina yabo nuko ati arambwira ati ariko ati wagiye kuzana uriya mwana ati genda uzane uriya mwana noneho ambwiye ngo genda uzane uriya mwana subira inyuma nanjye subira inyuma wumvise ko ari nk'umuntu ukwicira ijisho oya ntabwo nabimenye wumvise gusa ko ari ukugira ngo abana batabiranje inama noneho njye numvaga ko ambwira wenda ko umwana ashobora kugeranje inama ariko afete we yashaka ko umwana atagira icyaba yari azi ibyo bateguye kwari ukubajijisha ko na nyuma barabimbwiye nuko noneho nsubira inyuma ndavuga nti none umuhamagaye umwana noneho ndarambwira atari kwamwihoreye ati ntabwo arimo asakuza
noneho yivuga ngo ntasakuse wa ngo umusirikare witwa Jean Pierre aragenda ba bakobwa baserivaga arabasunika nk'usunika bose hamwe n'uwanjye arabasunika ngo funga umusohoke abasohora ku ngufu bateguraga neza abo bakobwa se bari hari icyo yashaka kubaprotegera particulièrement bari abahutukazi bari abatutsikazi se avuga ati bariya tutabica kubera ko atari abihaye imana cyangwa bari abatutsikazi agomba umwana agomba kuba ari impuhwe yabagiriye ni impuhwe yaragiye arababwira ngo arabasunika noneho barasohoka batazi ibyo ari byo noneho basanga ku muryango bakisanga ku muryango noneho kumfunda ziravuze wane tere hari umukuru n'uwo wundi Jean Pierre gusa cyangwa hari abandi babafashije kubasa abandi basimbutse mu madirishya abo bari hari abandi binjiye n'abandi basimbutse mu madirishya dako binjira hari interior bageze gutya mbega ni nk'umurabyo abakobwa twarasohotse n'abo bakobwa twumva ngo papa muri iryo jambo nyine yavuze ngo agiye kubakoresha inama afeti kwari kugira ngo babarundanye nta kindi kintu rwose nta kindi yavuze noneho ubwo twari mu kibuga twumiwe ndibuka ko nabanje njya muri hari ahantu hari amadushe yo hanze n'umwana mu mugongo ndagenda napfukama hasi biranyobera noneho ndangije njya mu cyumba bari bampaye ubwo imbunda zarangije kuvuga abantu bose ntawukoma umwana wawe nawe ari muri sale hamwe n'abasenyeri abantu bose baciye noneho nkavuga nti wenda yasohotse bikanyobera noneho ntangira kugenda mpamagara uyu mwana wa gatatu yari ari he muri icyo gihe w'umukobwa yari kumwe n'abo bakobwa nawe yarasohotse hamwe n'abakobwa bakoreraga abasenyeri uwasigayemo ni uw'imyaka umunani mukuru le garçon donc la fille wa 6 ans yasohokanye n'abo bakobwa bakoraga undi agumana na musenyeri Gasabwoya umutoya nawe ukaba umufite wowe undi rwose ntiyari umufite umutoya wari ufite katra ok noneho ubwo abantu bakwira imishwaro bamwe baramena ikigo barakirenga barirukanka ngo murese abantu baramaze amezi atatu bihisha ahantu bajya kumva amasasu yinjiye mu kigo noneho ese nyine ubwo mwahise mwumva ikibaye ngewe nagise ntase ibirahamwe birahafashe niko natekereje ok kuko ntavuze nk'interahamwe zabacunze kuko ntabwo numva ukuntu hari umuntu w'umusirikare waje kwica abatutsi ntavugaga ntese umuntu yari kuza kica bariya bansinga kica abadasabwa yakica umwana kica abandi sinsobanukirwa ukuntu umuntu yaza ngo arasa abo bantu bose noneho ubwo turi muri icyo gihirahiro uwo musirikare wakoreshaga inama avuze ifirimbi bamaze kurasa hashize umwanya ariko avuze ifirimbi cyane amaze kuvuza ifirimbi ati bagenda bakomanga ku byumba ngo babahamagara mbese kugira ngo umuze noneho turaza duhagarara hanze hanze naho hari hacanye cyangwa ntabwo ari hacanye bari bafite n'amatara mu ntoki menshi dakora ati dezore ati umwana wawe ati nawe agiye ati ni ibyago akubwira direkitori yambwira noneho nibwo atubwiye ati hari umuntu winjiye hariya wasaze ati wabarashe mu babo nyine b'inkotanyi ati none nawe yirashe noneho atujyana imbere yo kuri shateri atwereka ikintu kirundarunze
n'imbunda ku ruhande ntabwo kugeza ubu ntabwo ntiwamenya niba ari umuntu ntiwamenya niba ari iki ntiborose ngo atwereka umutwe cyangwa amaguru cyangwa iki bona batubwira batweretse ikintu gitwikiriye n'imyenda ya gisirikare bati dore nguyu wabarashe yamaze kubarasa nawe araza arirasa aturutse ko aribo bari muri sala isoma niko yatubwiye ntabwo yasobanuye ukuntu yinjiye ngo abikore kandi bahari ati yamaze kubarasa noneho nawe arirasa ariko yemeye ko ari umuntu w'inkotanyi cyane yaravuze ati ni umusirikare wacu ati ni umusirikare ati warakaye ati yabarashe ati noneho nawe arirasa ngo warakazwa n'iki se ngo yuko ngo abantu be ngo bashize ati mbese ati ni nk'ubusazi abantu bari bataye umutwe nta n'uwamubazaga nta n'iki oya nta n'ubwoba ntabwo wajya kubaza umuntu umwana ntabyumvaga ko ababeshya mu by'ukuri mbese umuntu umwe yarasaba abantu bose akabarangiza ntihagire n'umurokoka aratwinjiza ajya kutwereka aho imirambiri noneho ubwo ikintu cya mbere bakoze ni ugupanga amadorari yabo bari bafite sengiyumva yari afite ibintu by'ibidorari byinshi byaguye muri ya kuko yarabigendanaga mu mufuka w'ikanzu bamaze kubereka uwo muntu witwa ko ari we warashe ari hanze babajyanye no muri refekitwari kubereka imirambo yabo bari bamaze kwica nyine baratujyanye baratwereka ngo dore nimuze murebe noneho bose baryamye hasi ayo madorari arangije ahereza uwo musirikare nyine umurundi we icyo gihe cyose barasa niyo nama iba we yari hehe baritazaza yari muri shambure we ntabwo yagiye mu nama ntabwo bamukomvutse ntabwo bamukomvutse naho feti we yibwiye ko kuko bagiye kubakoresha inama we niko yari ko bari babazanye se atari hamwe nabo nta kundi yari kubyumva we yaravuze ati baravuze ngo turashaka ba bantu twakuye mu ruhango ngo dukorane inama bo barapfureshije kandi ni umuntu w'umufurera usanzwe nubwo yaba ari uyobora ikigo aho abasenyeri bagiye mu nama we aba ari hasi cyane ku buryo atabyivangamo batamuhamagaye hari abakuru be bayobora amafaranga baraba umusirikare ayaho umusirikare yose w'umufurera noneho ubwo umunsi ukurikiyeho nibwo uriya mugambo agenewe waje kugira ngo ukoreshe azateroma mugambo agira uriya ambasaderi kampara frank mugambo ariko icyo gihe hagati aho mu gitondo urumva ko barushe saa moya ngo baraye aho ngaho muri sale gutyo barambaraye hasi nta kintu bakoze nimugoroba aha noneho mu gitondo umunsi ukurikiyeho hari umunuze hari abandi bantu babiri nabo bishe nabo bari kurazo bari mu nzu aho ngaho bari baravuye Kabgayi hari umusirikare witwa samu niwe wakoraga ayo mabi yose samu niwe warasaga kuko nubwo binjira bajya kurasa samu niwe wasimbutse mbere muri sale uwo samu rero yaraje atwara umushoferi wakoraga Kabgayi umushoferi umwana mwiza n'undi muturage uwo muturage sinamuzi kuko ubwo twari tumaze kumenya ko bicana araza arababwira ngo kuko uwo mushoferi yari yababonye neza aramubwira ngo ngwino ngo tugende n'uwo muturage kuko ndi mu bantu batakambiye uwo mushoferi ndavuga ati rwose uwo mushoferi araziritse ngo bazajye kuvuga n'ibyo batabonye umushoferi baragiye n'umuturage barabica ndakora ngo nafeti bari abatemura
temoje na kugira ngo batazagende kuvuga makuru y'ibyo babonye ino fire nuko barabajyana arabajyana arabica arabisharagaruka umushoferi niwe wabazanye abavanye mu ruhango oya kuna isanzwe muza ariko hari hari abana benshi ari aho ngaho bari babaye kabwayi bari bamuzi yari yaraproteje umushoferi ari umwana mwiza cyane yari umushoferi w'umuhutu d'accord ariko banagira ngo atazavugwa nyine inkuru agenda baramwica ubwo mu gitondo bukeye bongeye kubahamagaza se kugira ngo murebe ibiba cyangwa babashyize ku ruhande babikora bonyine urebye nta kindi kintu bakoze habaye ibintu byo gusigana bashatse ko ngo hari harabashakaga ko bariya basenyeri babahamba hariya mu kiliziya kiliziya iri Gakurazo cyangwa Ikabwayi ko babasubiza Ikabwayi bakabahamba Ikabwayi noneho baranga neza bashaka no kubashyira muri fosi komine nk'abo bose ninde wabapropozaga se kubajyana mu kiliziya ni abafurere bari barokotse cyangwa ni ntabwo ni umupadiri umwe umupadiri aranafunze ndakeka ari we ibyo byo ntabwo nabisobanura neza ntuza nibyo numvise ntuka ubwo ni umuntu wari usigaye asa n'uhagarariye kiliziya kwa noneho baranga nuko noneho icyakora baza kugera ku kintu bemeranyijweho nuko bo batabashyize muri fosi komine babahaye serikeye bariya abasenyeri batatu abandi bose bashyira muri fosi komine Gakurazo buriya hari ntuza inyuma y'ishambo rinararagamo niho bahanze abasenyeri nibo bajyanye muri irembo rya Kabgayi bariya batatu ntabwo ari ibintu byo kubyumva nyine buhora kugurumva ni iby'i Gakurazo noneho n'ibyabaye ahandi ntawabimenya nyuma yaho rero waje kuhavute umwana wawe byagenze bite bari bamaze kurasa ndetse wabashije kumushyingura neza mu cyubahiro cyangwa byagenze bite oya bose bashyinguye muri fosi komine na ba Gasabwoya n'abo bapadiri bose hanyuma rero ubwo birangiye bukeye wagumye Gakurazo cyangwa nagumye Gakurazo noneho ariko ubwo kuko ndibuka ko nabatutse interahamwe nari nicaye iruhande rwa rigore ndavuga ati ziriya nterahamwe ubwo inkotanyi noneho mbivuga uwo Jean Pierre yumva ariko umwana Jean Pierre w'umusirikare agomba kuba ari umwana wavuye mu Rwanda kuko niwe waje kumburira ndavuga ati ziriya nterahamwe umwana wanjye kubona interahamwe zitaramwishe wari wamwica bavuga ngo baraturokoye ngo Jean Pierre araza arambwira ati mbabarira ati niba udashaka ko n'abandi basigara impfuye ntabwo uzi abubwira arongera aragaruka rensisi arambwira ati ntugire ikintu wongera kuvuga mbese umwana wawe mwibagirwe ati wicecekere ntugire icyo uvuga ubabare atari ko umere nta ati ububabare umere nta utabizi noneho ubwo ariko ngewe ikintu cyatumye batanyica ni kimwe ntuza uriya Rutarema yaranze twari tuziranye noneho impamvu batakwishe nyuma kwa batanyishe nyuma yabwiye uriya mukuru wabo uriya umusirize ntabwo nari muzi nari meze nk'umusazi yamubwiye naragiye ndamwegera ahari umwana amaze gupfa ndamubwira nti ndashaka ko mpamagara umuntu witwa Tito Rutaremara aturanye ndamuzi cyane mukamubwira nti mufite amaradiyo muvuganiraho ni rwose ndabigusabye niba uri umuntu w'imfura
iho nicyo cyagukijije cyo cyanyije nta kindi ko hari nabavugaga ngo nibanjyane ibyumba nicyo kintu njye na protection nagize ni ukubera tito bitaremara mbese babaye nk'abakubwira bati umwana wawe apfuye par accident ntabwo ariwe twashakaga kandi koko niko byagenze mu by'ukuri uretse ko nta bisize yo kwica abantu n'abandi iyo wishe umuntu n'abandi urabica niko bimeze ntabwo ariyo baje bashaka baje bashaka bariya ariko bagashaka kwicamo abatutsi n'abatutsi kugira ngo byerekane ko ari nk'umuntu wasaze ataye umutwe ariko ubundi bashakaga bariya basenyeri barasa uriya musirikare mukuru nawe yari dana wa tetwa uwo nyine wabayoboraga gisiza se gumisiza abo bakuruza ntabari bahari yari yasohotse abo bakuru bahaje nyuma ndavuga si we wakoresheje inama se wakoresheje inama ni Wilson uko ishaka yari umurere nako navuga uko ishaka we nawe yagumye nawe ari mu barashe mu by'ukuri uriye uwo nguwo Wilson uko ishaka niwe biriya bintu bigomba kujya ku mutwe byose nabaye umutegetsi niwe wavugije ifirimbi niwe wari uhicaye ngiriya dosiye hari n'abafurere twajyaga twiganiraho kuko hari umufurere wigeze ku telefone mbere ariko atazi ko n'abareze ambwira ati rwose ati wowe ati tuzi ko utari igipinga cyane ati kiriya gipadiri ati cyo kizadukoraho noneho yambwira ati wa wundi ati wakoreshaga inama niko yambwira niko bizwi kandi niba usomye muri kopi do jijoma bagenda bivuguruza ariko hamwe akagira nk'umufurere umwe uvuga ati kanaka yakoresheje inama sinzi ubivugamo ariko ubundi akabitaruka ariko niwe byajya ku mutwe ntibagumisiriza baje kuza bate rero bo baje byarangiye baje kureba ariko bari ku isi bazi ibyo ari byo nabo babakoresheje inama se cyangwa baraje bareba ibyo bareba barigendera ni ukonsitata nta nama ntacyo dako ni ukwinjira mu kigo bakareba bareba umwuka nta kindi harya hapfuye cumi na bangahe cumi na babiri yego rero birangiye bamaze kukubwira ko babaye nk'abasabye imbabazi ku mwana wawe yazize agisida mu by'ukuri wahagumye kugeza ryari twahamaze indi minsi nk'itatu noneho iminsi itatu ishize nibwo baratubwira ngo twahaguye urabona igihe bavugaga ko abafaransa bagiye kuza isesa mbere ya ruventi abafaransa bagombaga kujya mu bintu bya turukwaze nyine twaze baratubwiye ngo abafaransa bagiye kuza ngo none ngo tugomba kuva hariya noneho abantu gurupe imwe igikinazi muri gitarama muri komine ntongwe yego noneho njyewe ndi bugesera bugesera bwa kigali aribo bakujyanye yose nibo banjyanye ni ahantu hari ikigo cy'impunzi cyangwa nabaye kwa ntuza kururi aseti njyewe nabonye nakomeje kugira porotegisi ya rutaremara nabaye kwitwa Ndurimana Pierre yari iki yari umuntu wo mu Rwanda igihe yari intuza yari nk'aho yari perefe wabo ndako yari umukada mbese wa FPR ubwo narabanje njya ahantu hitwa Iririma ndaruzi noneho Iririma hari impunzi noneho mpageze mu mpunzi bantu urabona ziriya inzu zo mu giturage zavuyemo ihene abana banga kuryama induru barayifuza noneho umuhungu wanjye ati no ati nta matara arimo nta wese irimo noneho
akaba hari umwana w'umusirikare wavuye i Burundi ariko ari kubona ko ari umwana wavuye mu bantu noneho wari uri aho ngaho hafi arara ati abana ko atabana ko bakunaniye ndamubwira nti bananiye ngo ntabwo bashobora kuba mu nzu imeze gutya noneho umusirikare arandeba ati ariko nk'aba bana kuba ati bagiye ati abana ntabwo bazi ubuzima ntabwo abantu bose babayemo ntabwo babuze niba umwana yaravutse abona amatari iwabo abona wese mu nzu iwabo ati ntabwo yabizira nuko umwana arambwira ati ibyo mwabonye birahagije noneho ajya kubwira umukuru we ati rwose ati hariya hari abana bashobora kuhagwa ntabwo barya ntabwo banywa ati banze no kuryama n'umukuru we ahamagara i Nyamata kwa Prefe yego ati uwo Pierre nyine ati muze mutwara abana bari hano ubwo batujyana kwa Prefe mu nzu yo kwa Rwambuka abana batangira kuba abana ariko neza twaba tumeze nk'abasazi ese nyine ubwo mbere yo kuva hariga kurazo abana bamenye bate ibyabaye kuri mukuru wabo niwe wabibabwiye cyangwa byabaye nk'ibyikora bumva uko byagenze ndetse bamaze kubimenya bifashe bate mu by'ukuri kuko ntabwo ari situation yoroshye ku bana umutoya yari muto cyane we wabonaga nta n'ikintu bimubwiye ntabwo yari azi ibiba ariko rafiye byaramumaritse cyane uko n'ubu ngubu ni wa muntu utanga ati mwanyaje wowe se waragize ni wowe wabimubwiye cyangwa byageze bite no ntabwo ibyabaye abireba ntabwo yabonye kadavure y'umwana n'umusaza we yarayibonye nawe yarayibonye ku buryo atanze na temoignage kwa Jordi nawe yatanze temoignage kuri ya mucamanza wo muri Espagne mucamanza neza uriya mucamanza amarira yaraguye ono tuza uriya nirese ati no ati ntabwo ati bintu ati inacceptable ati umwana ungana utya uhorana iyi maje c'est grave kandi ntihabe justice ngo imurenganure mbese ku buryo uwe rwose ufite nk'akanya mukavugana ikimanyaje yayiguha arabizi byose uko byagenze agomba kandi burya abana hari za detayi babona twebwe tutabona uburyo ahubwo hari bimwe ajya anyungura ntibisesure kandi ati byagenze gutya yari afite siza uri umwana bari mukuru cyane umwana niho aba atangiye kumenya rerite en fait arabizi neza byose ntidusubire rero iririma urahabaye mbese bamera noneho nk'abagufata neza kugira ngo wenda unibagirwe akababaro umaze kugira nyuma yaho nta kintu bakoze cyo kuguha pole ofisiyerima wenda ngo basabe imbabazi no ahubwo baranyibye nta pole bankoreye baransahuye bihagije gukata aho ngaho mwari muri oya aho utahiye naragiye inzu yanjye asanga barayisahuye yasahuwe n'uwitwaga Ndahiro Didasi y'inkotanyi y'umusirikare akuramo buri kintu cyose bigeze no kuza kuntera ndoho waragiye usubira mu rugo iwawe mu nzu yawe y'i Kigali nari ifite inzu y'i Kigali yarimo ekipuma zose noneho ndagenda no iyo nzu y'igitarama yarimo ekipuma zose kuko bariya barirukanse urumva ntawajyanye intebe ngo atware ububati ngo ajyane n'ibindi bintu bari bayibohoje nabo bahise bahunga ibintu bisigaramo
sigaramu noneho hazamo witwa Ndahiro Didas igitaramo igitaramo araza yinjira mu nzu irimo n'amafoto amanitse noneho ku buryo nahageze bwa mbere ndi mbona ibintu byose mbwira umwana wari uhari ndamubwira nti ibintu byanjye ntimbo nuko mbitwara nza kubitwara ariko nari numvaga ntashobora kubigitaramo ngo agataha wari wamaze kumenya ibyabaye ku mugabo wawe oya byose nari mbizi n'iwacu byose n'ibyo mu rugo mbese nyine i Kigali aho kuko ntawavuga ibi byose aterekana mu by'ukuri ukuntu wakubititse akababaro kose kabaye ku muryango wawe kuko wiciwe nta n'impande zombi mu by'ukuri i Kigali papa bamushyize bamuwishyize muri Forte Boutique n'abahungu be basaza bawe bangahe bamukenye n'abahungu batatu bakuru bari bubatse cyangwa bari bato kuri wowe babiri bari bubatse n'undi hari hasagutse mbega bari hanze hanze y'igihugu abahungu be bari mu Rwanda barapfuye bose abo bari bubatse se n'abagore babo barishwe n'abana cyangwa oya bashoboye kurokoka ariko urumva deja mama ntawe wari ukiriho njye mu matsiki yari yarapfuye kera ubwo ibyo byose gakurazo yabaye waramaze kumenya ibyabaye gakurazo no gakurazo yabaye niyo ndimo kugusobanurira nabi ahari no gakurazo iba ntabwo nari nzi i Kigali ko bimeze dako ariko ibyo hirya byo wari wabimenye kuko umugabo wawe uyishwe wari wabimenye kwa ibyo nari nabimenye ariko ibyo iby'imuhira nabimenye ngeze i Kigali uvuye i Rilima cyangwa utarajyayo navuye i Rilima nitira ku Muhima noneho ndagenda njya iwacu nsanga inzira arangaye kuko ntabwo bayishenye yari irangaye noneho mbonamo amaraso n'iki mbonamo umuntu wawe wahitaga arambwira ati ahangaha ati barabamaze ni umuntu wari uzi nawe wari ukuzi cyangwa ni umuntu wihitiraga ni umuntu wari uzi twari duturanye w'umuhutu umuntu w'umuhutu donkuwe utare inkotanyi zitari zishe warukiraho umuhutu akaba azi se uko byagenze yaba yarakubwiye ukuntu ababyeyi bishwe n'abavandimwe yambwiye ko bishwe ngo n'interahamwe yitwaye ngo niba ari John nabikurikiranye cyane kuko i Kigali sinahabaye ntabwo nabikurikiranye cyane hari abaturanyi bandi bari bagihari cyangwa icyo gihe hari nk'amatongo mu by'ukuri abaturanyi bari bataraza benshi bari barahunze benshi bari barahunze barahitaga nta muntu ubona muri iryo karitsiye yanyu Mbambaguta niho bari batuye harya Mbambaguta bamwishe burya igihe agatapfa agata nzamurambaho urya munsi ni kuko nibwo telefone zakoraga papa nibwo yambwiye ati Mbambaguta amaze kumurasa n'umugore we ati bageze ku irembo iwanjye ubwo mu by'ukuri wenda byahise biba muri icyo gihe ni uko utabimenye neza iby'iwawe bya papa na tes frères papa batinze kumwica kuko hari yari afite amazu menshi barabimbwiye hari interahamwe imwe yakodeshaga amazu ye yego niho aragira aramubwira ati we nsinyira uvuge ko upaye umutungo wawe wose aramusinyira avuga ko amuhaye amazu ye yose avuga ko amuhaye burya dufite papa afite inzu iranahari ubungubu avuga harya mu mujyi neza inzu nziza cyane ku muhanda arayimuha yari afite n'ahantu kuri Mugesera yaraguze n'umuzungu witwa Kuze nuko ajya muzehe yitwa gande ukurira sitani
noneho ibintu byose avuga ko abimuhaye gukubera ko yamubereye umwana mwiza aramusinyisha ariko uko ari kugira ngo akize ubuzima bwe noneho yagendaga muri sekisakatire y'umweru nayo arayimuha akamenyaneko yatwaraga ibyatsi by'inka arayimuha noneho mbega ati umutungo wanjye wose ndawumuhaye ati ko yambereye umwana mwiza noneho inzu yayimukuramo amushyira haruguru twari ahantu yaragiraga imbwa nyinshi aba ariho amujyana kuba maze iyi mbwa noneho nyuma araza aramubwira ati muzehe ati no ati umuntu ureshya nawe ati ntabwo nazakira bene wacu noneho nyuma arangije arabica yamaze kumusinyira byose arabica uwo nguwo wagabiwe niwe wanabisha arabica arangije noneho amamodoka arayahondagura abonye barimo batsindwa amamodoka arayamenagura ngo atazagira uza akayafata twahasanze ibintu by'ibimene by'amamodoka nyuma rero ubwo ugarutse urongera uriyesitara nta na rimwe abategetsi bigeze bavuga bati reka tuzaguhe urubuga ube warega ababikoze nubwo bavugaga ababikoze w'umusazi yari yapfuye ariko nta na rimwe bigeze bavuga bati wariciwe reka nk'uko n'abandi babikoraga mbese yaba resikape we ntabwo bigeze gupropoza kuba bagira icyo gukora hamwe n'abandi ba resikape ubundi rero kugira ngo bagire icyo bankorera ahubwo baranyise ahubwo barasahuye basahurira inzu kuko nari mfite twose inzu y'igitarama barayisahura yose ntangirira kuri zeru ibyo ni ku buryo nigeze no kujya muri minadefu kubareka narasiragiye buriya bitabaho ni ukuvuga ko wowe wari ufite ikibazo duble ugomba kujya hamwe n'abandi ba resikape bazize jenoside y'abatutsi ariko utaniyibagije ko umwana nawe yishwe n'abafashe ubutegetsi none se mu gihe waba uri hamwe n'abandi ba resikape tuvuge nta na rimwe watinyuka kuba wavuga ko n'umwana wawe yishwe n'abari ku butegetsi ngewe icyo kintu ntabwo nigeze njya muri iriya ma asosiyasiyo yabo oke kuko ibuka turavuga ibuka kuko umutima nama wanjye ntabwo ubinyemerera kuko niciwe n'impande zombi sinigeze njya muri iriya ntuza yabo ngo azege y'abapfakazi kuko kuri njye bose nabicanye ese nyine ubwo tuvuga ubwicanyi uretse ibyo wabonye by'igakurazo iyo wumvaga abakurikiranye ibyo FPR yakoraga abasirikare ba FPR bakoraga hari ubundi bwicanyi wumvaga bavuga baba barakoze bwinshi aho wacaga n'ubwo nta watinyuka kubivuga hari ubundi bwicanyi wamenye baba barakoze urumva ntabwo ubwo bwicanyi wenda bwari kuvugwa n'abahutu kandi nabo baranyikangaza icyo giciro cyari ikibazo gikomeye wowe wari umeze wowe nk'umuntu uri mu kigo hagati inkombe zombi mbese umeze nk'utegerejwe n'abantu batagukunze mu by'ukuri burya hakaba bagiraga n'ikindi kintu buriya bari bafite ikintu cya kompuregisi bari bafite ikintu cya kompuregisi intambara irangiye buriya kuko njye nabaye igakurazo ubwo impunzi zasaga wabonaga mbega batuma ivu njye nari mfite icyumba mfite ibintu byose nari mbabaye ariko narungaga kanema noneho batangira kubaririza buriya bari afite umugabo ngo umugabo we ngo buriya ari umuntu w'umuremerende ngo mu buto ukomeye cyane ubwo atanduye ngo abe mubi wambaye neza ikaba ari icyaha
muri asenge imana asenge imana Yosefu eh cyane muri abaye ministre asenge imana harabana nagiye kwakira ibintu yarambiye ngo nige gufatira ngo by'ibiringi niho barafite bya biringiti by'umukara no ndabwira nino ibyo biringiti by'umukara nini ntibacu twabyita akazamuye ntabwo ntabwo umuntu ashobora gukerosa ariko nsirema nayo uvuganye umutima mwiza tutafe nta bwirasi bwarimo ni wavuga kukuri ubona kujyanye n'ibyo watekerezaga noneho induru ziravuga noneho ubwo baterefona nsengimana arampamagara wayitangaga arambwira ngo twahunze ngo turi abasore beza ngo turara ku misambi mwebwe ntaraye ku misambi yumvikana ariko do grace njye navukiye muri kigali nkora data akora atugura uburingiti atugura ishuka ntabwo nigeze ryama kuri ikiringiti twakitaga zamu ntabwo rundi ntabwo umwana wanjye ashobora kucyoroza ni nanjye ushobora kucyoroza ariko ushobora kugiha uriya muntu uhinga akanezerwa nuko igihe umuntu w'umutindi akanezerwa ariko njyewe ukimpaye sinagikunda nakimpaye nagita noneho ubwo habayemo ubwirasi bajyaga bavuga ngo wamwirasi rwose ako kazi kabo ntako ushaka kuko ngiye nkora akazi kabo bari kunyica ese nyine ntabwo bigeze bagerageza nko kubu n'ibyo byose nyine ni nko kubuha ruswa mu by'ukuri turebe ko twamushimisha yibagirwe ubugome twamukoreye ntawe wigeze agira ikintu nkorera n'uwafashaga n'ibya bindi by'uko ushobora kubona umuntu akakugira impuhwe kamwe mu bari barimo akakugira impuhwe akagira aho gutuka nahisemo na musaza wanjye nawe ufitemo abantu uriwe muri esipanye ubundi ntantuza burya ntantuzangire impuhwe mugambage kamwe mugambage we banyibye nagiye kumbwira namubwira ariko ni hagiye ndamusanga mu biro wenyine muri njiye muranyiciye ntihamwe ziranyiciye kuko mubona muri abantu mbona biramubabaje noneho kamemu agaruza bike ibindi birabura ariko icyo gihe sinagiraga igitanda cyo kuryamaho ahubwo nyine ntaribagirwa ngaruke ku bya bariya basenyeri hari akantu mwumvise neza ibyerekeye tayimingi umunsi babazanye ni nabo babiciye ntabwo nta minsi yaciye hagati nono babazanye bahageze muri avamiti babica saa moya za nijoro rero mu bya bintu byo kubaha shambure kwari nko kugira ngo baruhuke uwo munsi ariko mu by'ukuri ntabwo bigeze barara ntabwo baharaye ni nko gushyiramo ibintu gusa dako baharaye nyuma rero uza kujya muri uretse ko byo wenda nta nubwo ari ngombwa numva ubwo bikiri procedure nkuru icyangombwa ni ukuvuga ibyo mu rwanda mu by'ukuri nayo ngiye gukoza ibyerekeye esipanye ntabwo ari ngombwa ntabwo ari ngombwa ni procedure iri hankuru ubwo rero maze kumva uko ubwicanyi bw'abakozi bwagenze ndagira ngo umbwire niba nta kintu cy'igitekerezo byatumye ugira ku byerekeye ubuzima busanzwe cyane cyane ibyerekeye imibanire y'abanyarwanda hagati yabo umaze kubona ukuntu abantu bica abandi la meme persona akicirwa n'abahutu bahake n'abatutsi bakamwicira cyangwa vice versa ikintu cy'igitekerezo byagucengejemo mu mutwe wawe ni nk'ikihe gishobora gutuma wenda n'ubuzima bwawe bwarahindutse ngewe icya mbere nahuzwa u rwanda rwose ku buryo u rwanda nararuhunze nduhunga ndi menase kuko nari mfite informasiyo ko emma arotire ibingira ashobora kunyica kandi twari menase mu kazi cyane buri uzi ko ubukwe bwacu nta muntu wa efuperi n'umwe wigeze uzamo nta n'umwe ariko
yari depute cyangwa yari senateri yari depute ariko ndaseru komeye twara batumiye bose nta n'umwe waje nta n'umwe kuko baravuga ngo baronguye igitinga burya ahubwo bigeze no kwiza ngo ukuntu ngo ndi umuhutu noneho arabwiye ati niyaba ariwe aramaze noneho ati bakwiza ukuntu ndi umuhutu iki hari n'uwavuze ngo umugabo wanjye arafunze noneho kandi ubugoryi bwabo uwo babibwiraga n'umuntu ni famiye ziziranye buriya donke tuvuge ko ntafeti nyuma yaho wabaye persecute warisikaga no kuzicwa kugira ngo nk'umuntu wahagaze kuri ibyo bintu byiga kurazo kugira ngo babe bakubuza kuzatemonya igihe icyo ari cyo cyose nagiye ngira ubwoba cyane ni ngombwa niko bimeze nagiye ngira ubwoba noneho nibwo noneho n'umuntu twabanaga nkabona mbere nta kibazo yaragiye ahubwo we njyamuteye ibibazo izo mugengo hari ibibazo yaragiye afite njyamuteye ibibazo cyane ese nyine inyuma yaho abandi bantu bariga kurazo batishwe hari aho mwajyaga muhura mukaba mwakongera kubiganira cyangwa nabo babaye persecute barabitinya ntafite igitekerezo nacyumvise nuko wowe wahunze bose mu by'ukuri njye nahunze bose wahunze bose kandi abantu bose ubashyira ku murongo umwe abazize ubwicanyi inosoma bose kuri wowe bafite remendwa njyewe ubu hari ikintu ntashobora kujyamo ntabwo nshobora kujya mu kintu cyitwa ibuka kuko niba ari ibuka iravuga ngo ni victime ya jenoside ariko iyo jenoside yahitanye abahutu ihitana n'abatutsi ntabwo rero wavuga ngo ushyigikiye ngo ibuka ngo yatsembye abatutsi ngo bibagirwe n'abahutu bonyine mbese ibyo bintu cyangwa bibagirwe n'aba efuperi yishe bibagirwa n'aba efuperi yishe egizagitiva ikindi kintu yemera uzayishyire muri kompiyuta hari ibintu bazanye biriya bintu ngo by'ikigega ikigega kiraje gifasha abana ngo bacitse ku icumi uwo mwana w'umuhutu ntabwo yishe umwana w'umuhutu nawe agomba kwiga kandi nawe yariciwe niyo atanicirwa ntabwo tuvuge niba ari ikigega cy'abiciwe ni icy'abiciwe nyine abatariciwe ntabwo bakibenefisiyeho baba bafite ubundi buryo bwatuma biga leta wenda yafata ariko icyo kigega niba ari icy'abiciwe ni icy'abavikitime nyine biciwe koko ariko nanone ikindi kintu kirimo cyane uzashyiramo kiriya kigega kirihira cyane abana b'umutara bavuye uganda nibo gifasha siritu hanyuma amafaranga ajyamo aturuka he amafaranga ava hanze ni abaterankunga bayatanga bavuga ngo barafasha ngo abana ngo bige yego noneho amafaranga bakavuga ngo ni pure resikape di jenoside ariko bariya abantu batahutse ugasanga nibo bafatariye amafaranga abana bakabishyurira ibyo aribyo byose hari amafaranga menshi yagombye gufasha abana bose ariko agafasha bake mu by'ukuri nicyo kintu kandi hano hagiye hari ikintu nensisitaho kuko nuvuga hari kugira ngo umwana azakure abe abumwe konta haturuka izi nzangano umwana ise yafunzwe afite imyaka ine cyangwa itatu uwo mwana
ninosa intamu nyishe ntaki buri mwana ntashobora kwiga ntashobora kugira gute aririrwa ari mayibuba yirirwa ngo ajye muri abona mugenzi we afite buruse yo kwiga umwana nimamufate nk'umwana kugira ngo bazabane bizabona nawe bige tutafe nawe bamurire byose aho kugira ngo ajye yirirwa kubita agatoki ku kandi kuko icyo gihe azakura aba umugome ntuhava mu ziriya nterahamwe kuko hari ibintu abantu birengagiza bakajya ku ruhande icyo kimwe ntabwo bajya bakivugaho ariko ni ikintu gikomeye mbo ikindi kintu abantu bazesisitaho baravuga ngo mu Rwanda nta bwicanyi buhari ngo mu Rwanda hari sekirite noneho bazatubwire umutegetsi hariya nabura nk'ababiri bafite abana mu Rwanda ntabwo ntiwababona bose bigiye kwimuhanga ntabwo urugero buriya senateri Gasamagera afite abana barindwi i Burayi witwa Kalisa Depite afite abana bose i Burayi Indashyaka afite abana bose i Burayi Iyamuremye abana bose bari i Burayi ni lisite nini cyane afite abategetsi bakomeye bose ibyegera bya Kagame nabo ubwe abana babo bari mu mahanga noneho bakaza kandi bakaza ku mafaranga ya leta noneho wa mwana ahubwo ukennye ntabone n'uko yiga ikibazo cya reconciliation nkawe wanyuze muri ibyo byose ese wiciwe na bose ukaba warabaye imfubyi umwana wawe bakamutwara akiri muto ikintu cyitwa reconciliation kuvuga ngo kunga abanyarwanda iryo jambo uryumvise uribona ute wumva ko ibyo bintu bishaka kuvuga iki kuri wowe iryo jambo kunga abanyarwanda kugeza ubu riri mu mvugo ariko ntiriragerwaho ariko ukuntu rishobora kugerwaho kuko mu Rwanda hari ikibazo cy'abahutu n'abatutsi akaba ikibazo cy'abantu bavuye hanze n'abahoze mu gihugu b'abahutu b'abatutsi icyo kibazo nicyo gikunze ibi ni ibibazo bibiri noneho abo bantu ntibicarane noneho FPR yemere ko yisha abantu yemere ko bisha abantu basaba imbabazi kuko na ziriya nterahamwe harabasabye imbabazi ariko se niba izi nterahamwe zarasabye imbabazi Kagame yasabye imbabazi ntashobora kuzisaba niba adasabye imbabazi abanyarwanda nta bumwe n'ubwiyunge buhari kandi we hari intwari yarakijije abatutsi we ntabwo yakije abatutsi kuko niwe wabarushye we rero avuga ko ari we wahagaritse jenoside agakiza abatutsi ariko biriya bintu reka njye nakuriye mu mujyi sinakuriye no mu biturage babanaga n'abahutu pe urugero naguha urabona umuganga Sebiziga uramuzi ndamuzi Sebiziga yari inshuti yacu cyane hari abatutsi Sebiziga n'umukiga barahuye intambara irangiye arambwira ati ibyarambabaje ibintu babakoreye ati ikintu njyewe nshobora kugukorera iyo tumanyaje nk' abantu bose ati uzageza uvura ubuntu n'abana na ordonanse zo kwa muganga ujye uzizana ibyo bintu Sebiziga yabimpora igihe cyose no nyuma ndamubwira nti mfite amafaranga ntabwo ngomba kuguhombya nshobora kwivuza yari afite clinique prive ariko uwo mwabanaga twari dufite abahutu
twabanaga bari abavandimwe bari inshuti intu abantu basaga nkaho bakirenze atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira